Eshanu wajyanye n'umugore hariya mu nzu narazibaraga. Uyu munsi nta kintu waza unyitwaza. Uyu munsi umuntu wamutwara n'urakubita undi, ariko urazi uri kuntera ubwawe. Reka manze nyare sha, manze nyare. Uzi nawe koko uratangira kumuzi kwihana ukuntu bibabaza. Nihane se wowe wakugira ngo wihane wakihana ngo niyo reba imyaka 2 nari mfunzwe imageragere, ukwezi kumwe nari nabanje gufungwa muri burigade. We wakugira ngo wihane wakihana ko mwagiye mureka kwikunda ngo nihane se musha ntabwo noneho ubu se nihane gute Mana? Ibaze noneho nihannye ubu se uyu mupasiteri we yari yihana n'umunsi wa rimwe? Ntimukajye mwikunda, igihano kirenze gufunga imageragere se ni iki? Papa kunya si papa kunyara hanze no mu bintu ntabwo Inkoko amafaranga nayiguze njyewe ahakora maze bimenya kugaba inka bitaguze urayimuhaye agahabwa ivu n'uburozi n'undi tu N'ubundi nta nzoga yanzonnye sha.